dutangiriye hano mu rugo hari abagiye ku meza, umugore azana ibiryo atereka imbere y'umugabo we, umugabo we mu kubyitegereza abikozamo ifoke ubona nyine ari ibiryo adashaka, ndetse uyu mugore we akomeza kumwitegereza cyane uko ari kubikozamo ifoke ariko ntarye. Ahita amubaza ati none se hari iki kibazo sheri? Umugabo aramwitegereza aravuga ati oya nta kibazo gihari, nuko nishimiye cyane kandi nkaba nkunda kurya ibiryo buri munsi Erika, tutagenda tutabihindura. Mbese uyu mugabo nubwo avuze ngo nta kibazo afite ariko nyine aragifite cyo kuba bahora bari kurya ibiryo bimwe gusa mbese batagenda bahindura. Uyu mugore ahita amusubiza ati ibi biryo by'amakaroni mbigutekera buri gihe kubera ko ari byo biryo wambwiye ko ukunda kandi turabizi byose, ndetse na mbere hose ntabwo wigeze ukompleyininga uvuga ko ibi biryo utabikunda. Uyu mugabo we ahita amusubiza ati oya ibi bintu biri kugenda bisaza Erika. Umugore aramubwira ati oh ok nta kibazo, noneho nshobora kugukorera ibindi cyangwa se nkagutekera ibindi biryo? Umugabo ati oya bimeze neza cyane. Uyu mugabo yahise yifatira telefone, umugore we akomeza amubwira ati cyangwa se dushobora kujya hanze tugasohokana nyine tukadatinga, ubwo nibyo guteretana nyine kwa kundi abantu bari guteretana, tugakora dating nk'uko byahoze mbere. Uyu mugabo wiyibereye muri telefone kuri Instagram arimo gukanda like ku mafoto y'abakobwa. Uyu mugore ariko akomeza amubwira ati rwose twasohoka tukanezerwa nk'uko njye nawe twari tumeze mbere tugiteretana. Umugore arabibona ko uyu mugabo we atabyitayeho ari kwirebera muri telefone, ahitamo ahamagara avuga ati Andrew. Umugabo ati iki se? Umugore aramubwira ati narindi kuvuga ati byibura wakansohokanye tukajyana nyine hanze tugasohoka. Uyu mugabo aruhutse umwuka, umugore akomeza amubwira ati wari kubyumva yaba utibereye muri iyo telefone yawe urimo gukanda like ku mafoto y'abakobwa. Umugabo ahita amubwira ati wa mugore we Erika, iyaba uyu mukobwa ndimo gukandiraho like ku mafoto ye muramutse musa cyangwa se wari umeze kimwe nakagusohokanye hariya hanze, nko kumubwira ko nyine uyu mugore we atagitwika nkuko uriya mukobwa uri kuri Instagram ari gutwika. Umugore ahita amubaza ati ubwo se byushatse kuvuga iki cyangwa se byuvuze bishatse kuvuga iki? Umugabo aramwitegereza aramubwira ati ni ukubera iki se nagasohokana n'umukobwa nkawe cyangwa umugore nkawe iteka ryose uhora usa gutyo? Mbese uhora umeze gutyo nta kintu gihinduka? Cyangwa se hari n'abantu bashaka umugore nyine kuvuga ngo yabaye mubi ngo nyuma yo kubyara ngo mbese yabaye mubi ibintu nk'ibyo? Ati ni iyihe mpamvu nagusohokana uhora usa gutyo? Umugore aramwitegereza cyane biramucanga ati none se wa mugabo we ngomba kwambara neza nkaberwa ngiye guteka no gukora amasuku mu nzu? Aka kanya nibwo mvuye mu kazi nje guteka no gukora amasuku, rero wakampaye impamvu cyangwa se mpa impamvu nakambaye neza kugira ngo mberwe? Ako kanya uyu mwana wabo wo ku ruhande abahari nawe ari kurya ajugunya ibiryo ku ruhande. Umugore aramubwira ati oya Eva, ntabwo tugomba kujugunya ibiryo cyangwa se ntabwo duta ibiryo hasi, urashaka ko mama akugaburira se? Umwana Eva ati oya ndashaka ko papa ari we ungaburira. Ako kanya uyu mugabo aruhutse umwuka arangije afata ifoke y'umwana ari kubikoramo areba umugore we, ahita avuga ati iyaba cyangwa se ari nibishoboka nkakenera ko tujya gusohokana, birasa nkaho tutabishobora. Abikora azunguza umutwe ashyira nyine umutwe we yerekana uyu mwana wabo Eva ko ari imbogamizi yo kuba batasohokana. Ibushize mperutse kubakorera agasobanuye k'umugore n'umugabo basiganaga ku mwana wabo bikagera n'ubwo umwana azakorerwa n'umukozi wo mu rugo, umukozi wo mu rugo akiba uwo mwana amwita uwe, abo babyeyi abita ko ari ibigwari ngo badakwiriye uwo mwana wabo. None n'uyu mugabo ari kuvuga ngo iyaba ari ibyashobokaga nyine cyangwa se akaba yahitamo kuba yasohokana umugore we ngo ntibyashoboka kubera ko uyu mwana ari imbogamizi. Nguhaye ikaze mu gasobanuye k'uyu munsi, reba hano hasuka nde ku ibuto ya like niba ugenda ukunda inkuru zidusobanuye ngenda nkugezaho umunsi ku munsi, ndetse ukande no kuri subscribe kugira ngo buri uko nshyizeho agasobanuye uzajye uhite ukabona gapopinga muri YouTube yawe ukiyifungura, bityo ntiwirirwe ushakisha kubera ko ukunda agasobanuye. Uyu mugore yitegereje umugabo we, umugore yitegereza n'umwana, umugore nyine abyumva mu ishusho ivuga ko uyu mugabo ari kuvuga ko umwana babangamiye. Arangije aramubwira ati njye nawe tujya kubyara, wa mugabo we Andrew
twafashe umwanzuro tubiganiraho. Sinzi impamvu wavuga gutyo. Uyu mugabo ari nako akomeza kumwitegereza cyane. Umugore akomeza amubwira ati kandi iyo bipanga neza mbese ibintu ukabitegura neza ko twasohokana nyine nkuko nari mbikubwiye. Twasaba mama wanjye ubufasha akaba turereye uyu mwana wacu akamusigarana mbere yuko twinjira muri Noheli cyangwa se iriya minsi mikuru irimo na bonane. Umugabo yitegereza umugore we arangije aramubwira ati wa mugore we Erika narya amakaroni buri munsi mwaka ukikubita aho kugira ngo nsabe umama wawe ubwo bufasha. Ubundi munako z'ikigereranyo nka gutya akigereranya ku bintu yanga cyane noneho kubyo yanga cyane cyane mbese makaroni asanzwe yanga ngo ariko aho kugira ngo asabe mama w'uyu mugore we Erika ubufasha amusigaranira umwana ngo byarutwa akarya amakaroni umwaka ukirenga. Uyu mugore yarabyumvise. Umugabo akomeza amubwira ati iyaba twari dufite umukozi wo mu rugo nkuko nahoze iminsi mike cyane ndimo kubikubwira twagakwiye byibura kuba dufite ubuzima mbese umwana arababangamiye ntabwo ababuze ubuzima mbese muri rusange twagakwiye kuba dufite ubuzima aho guhora muri ibi bintu duhoramo bya buri munsi turya makaroni umwana tubangamiye ibintu nk'ibyo. Uyu mugore arabyumva ahita avuga ati none se mugabo mwiza ni gute twagira umukozi wo mu rugo twamwafodinga gute amafaranga yo kumutunga yava hehe. Umugabo aramwitegereza ati kandi se none hoda niyo twagira umukozi cyangwa se dushoboye kumuhemba ese urifuza ko umwana wacu yarerwa n'umukozi koko umukozi wo mu rugo akaba ari ujye utererera umwana. Umugore akomeza amubwira ati none se uzabigenza gute uyu mwana wacu atangiye guhamagara umukozi muri byose igihe amushakiye aho kuguhamagara nk'umubyeyi kandi ibingibi uyu mugore ari kuvuga ni ukuri yego hari igihe biba ngombwa ko umukozi nyine wo mu rugo aba akeneye kugira ngo yite ku mwana ariko ibyo ntabwo bikuraho urukundo umwana agomba guhabwa n'ababyeyi be. Hari rero n'abashaka abakozi bo mu rugo bakaba baboneyeho umwanya wo kunonaho guta umwana akibera nyine uwo umukozi wo mu rugo. Uretse nguru z'agasobanuye hari izindi nkuru ngenda ngukorera zitandukanye z'amajwi ushakishije nk'inkuru y'urukundo nyarukundo wakumvamo ubuhamya bw'abantu benshi cyane inkuru nziza cyane wakumva ugasanga nk'umwana yagiye arirwo n'umukozi ku buryo akura azi ko umukozi ari we mama we cyangwa se papa we. Uyu mugore umugabo wahita amusubiza ati byibura ndifuza ko ibyo byakabaye kubera ko ibyo biramutse bibaye nibwo nabona akaruhuko. Mbese uyu mugabo ngo ntabwo aruhutse ubuzima bwe mbese muri rusange bwarahagaze kubera ko afite uyu mwana ahita afata kuri bya biryo by'uyu mwana amubwiye kumutamika nabyo arabyihorera ati oya ibingibi ntabwo nshobora kubikora aka kanya sinzi uburyo uriya mwaka ugiye kuza nzarokoka kubera ko uyu nguyu wabwo warangije kuba umwanda cyane. Uyu mugabo arahaguruka. Uyu mugabo bigaragara ko kwa kundi abagabo bashaka rwaserera mu ngo zabo n'abagore babo uyu nawe niko ateye ahaguruka agenda ndetse uyu mugore n'umwana basigara ahangaha. Umwana ahita avuga ati ngewe ndashaka ko papa ari wungaburira umugabo ajya kwicara hariya ku ruhande acana televiziyo. Umugore Erika abwira umwana we ati papa ari busy cyane ndetse aka kanya reka nkugaburire. Uyu mugabo mu gufungura televiziyo atangira kwirebera uburyo muri loto bagaragaza imibare y'abatsinze kwa kundi nyine muri loto baba barakoze amarushanwa bashese n'ibiki noneho akaba ari byo agiye kwirebera. Umugore atireka mama kugaburire kuri televiziyo bakomeza bavuga ati noneho abanyamahirwe amahirwe masa bakomeza kubireba ndetse ibyo byarabaye. Uyu mugabo Andrew ari ahangaha muri supermarket ari kumwe n'umugabo w'inshuti ye amubwira ati ureba ibi ngibi amwereka ifoto y'umukobwa ati ndifuza ko umugore wanjye yagakwiye kuba ameze nk'uyu mukobwa atwika nk'uyu mukobwa. Ese ntabwo wifuza ko umugore wawe yakabaye atwika nk'uyu nguyu? Uyu bari kumwe ahita avuga ati oya njye umugore wanjye ndamukunda ndetse nta nubwo buriya njye njya ntekereza ku bandi bakobwa n'abagore tu njye umugore wanjye ndamukunda. Andrew ahita avuga ati come on uri kumbwira ko umukobwa nk'uyu nguyu aramutse agusabye ko musohokana mbese mukajya kurya ubuzima wamuhakanira? Umugabo zunguza umutwe avuga ati cyane rwose namuhakanira nivuye inyuma. Akomeza amubwira ati Andrew ugomba gutekereza ko ibyatsi iteka ryose bidahora bisa icyatsi ku rundi ruhande bino bintu twigeze kubivugaho mu dusobanuye twibushize ati kandi icyo ngicyo ntabwo ari yo kese cyangwa se iyo ntabwo ari yo kese
mbese ni nko kumubwira uti ushobora kwizera wenda ngo ugiye usanze umukobwa utwika cyangwa se umugore utwika wagera yo gasanga aho waruri wenda kuri uwo mugore wawe udatwika aribwo ibintu bimeze neza umugabo urubwira ati oya ibyo ngibyo niko babimeze ibyatsi ngewe ku ruhande rwanje byarumye niyo mpamvu ndi kukubwira ko nyine ngiye mbonye nk'uyu nguyu tukajya guseho gusohokana cyangwa se akabinsaba nabyemera wa mugabo wereka nkubwiza ukuri umugore wanjye Erika yabaye nabi cyane asigaye asa nabi cyane babyita shabi yabaye shabi nyuma yuko tubyayuriye mwana Eve mbese sinzi ukuntu yabaye icyo nshatse kuvuga rwose nta nubwo umugore wanjye Erika asa cyangwa se asigaye afite n'agashusho kuko yari ameze tutarashakana uyu mugabo arangije aramubwira ati wa mugabo we rero Andrew genda ugerageze ibyo byatsi byawe byumye ubivomerere urebe uko bizagenda umugabo aramwitegereza ati ngende seriye man ndiseriye ni ryari umugore wawe uherutse kumusohokana mukajya hanze mukajya guteretana dating ni ryari byo muherutse kubikora ukamuzanira indabo ukamujyana mukajya kureba filime ibintu nk'ibyo ngibyo rero ndatekereza izo mbaraga uramutse uzikizemo muri ibyo bintu ibintu byahinduka wa mugabo we ibintu byahinduka uyu mugabo Andrew ahita amubwira ati iyo aba umugore wanjye yasaga nk'uyu nguyu ni ukuri nagakunze kumusohokana tukajya hanze tukajya guteretana shoot oh najya musohokana buri munsi we buri munsi cyane uyu mugabo kandi bino bintu bibaho njye narababwiye ko ntazabazanira gasobanuye katari mu buzima busanzwe hano hanze hari abagabo bashaka abagore nyuma y'uko wenda mushatse umugore akabyara kubera ko umugore buriya byarahinduka hakazamo no kubyibuha noneho no guhinduka ku ruhu kubera ko wenda atiyitaho cyane nk'uko yiyitagaho atarabyara noneho wa mugabo akabisha nyine akamushinja amakosa yo kuba umugore yarahindutse gutyo umugabo akabimushinja rero uyu nguyu yari kuvuga ngo umugore we Erika ngo yarahindutse yabaye shabi ntabwo agisa neza ntabwo agitwika nk'abakobwa bo kuri Instagram hari akantu mperutse kubona mu minsi yashize umuntu ari gupostinga ngo ugiye abakobwa bo kuri Instagram batuma mbona wagira ngo umukobwa dukundana ntabwo ari umuntu kandi ari amafoto yo kuri Instagram bari abakobwa bayashyiraho babishyizeho ibintu by'ibirungo ku buryo niyo babikuyeho cyangwa se bakananyagirwa ahubwo ugira ngo ni shitani niko babyita uyu mugabo akomeza amubwira ati none se niba ari uko nguko ubibona wagiye umugore wawe Erika ukamuha divorce warangiza uwo nguwo kuri Instagram ukajya kumukunda bikagira inzira akaba ari wutereta uyu mugabo Andrew ahita amusubiza ati uratekereza ntakabikoze se iyaba nari mbishoboye uyu nguyu aramureba ati abakobwa nk'aba ngaba basohokana n'abagabo bafite amafaranga gusa mbese batwara za Ferrari ndetse batuye no muri mansion mansion ni yamaze abari manini cyane ku buryo ugera mukagira ngo ni inzu wenda nk'iy'umwami cyangwa se inzu nyine y'abantu bakomeye cyane ati ntabwo bajya basohokana n'abantu b'abakene nkanjye uyu mugabo bari kumwe ahita ahindukira ati none se uyu mugore ushaka kuba uri kumwe nawe uyu mugore nyine usohokana n'abo bantu bafite amafaranga urumva ari we wishimiye kuba wagendana nawe cyangwa wasohokana nawe niko kumubaza ati bene abo bagore basohokana n'abafite amafaranga n'abafite mansion batwara za Ferrari urumva ari bo bikwiriye cyangwa se wakishimiye gusohokana nawe arangije araseka aramubwira ati wa mugabo hari imvugo bajya bavuga ati ibishashagirana byose ntabwo ari zahabu biriya bintu byose ubona bishashagirana ntabwo aba ari zahabu uyu mugabo Andrew ahita amusubiza ati umva nkubwire rero uyu mukobwa wo kuri Instagram we biragaragara ko ari zahabu kuri njyewe arasa na zahabu kuri njyewe agenda mureba ndetse baje kugura basuhuzanya uyu ukora kuri resebusiyo ababwira ati umwaka mushya muhire Andrew nawe ahita amusubiza ati reka nizere ko umwaka utaha uzaba uri mwiza cyane kubera ko uyu natangiye wabaye mubi cyane mubi cyane uyu mugabo sinzi impamvu ni ukuvuga ngo uyu mwaka binjiyemo yamaze kubona ko ari mubi cyane kubera ko nyir'ibyo ashaka ntabwo ari kubibona rero uyu nguyu ukora kuri resebusiyo aramubwira ati umwaka mwiza ahita avuga ati byibura reka ntegereze uzaza uyu we warangije kuba horrible cyane uyu ukora kuri resebusiyo yo ahita amubwira ati buriya niba umwaka wawe utangiye nabi hari ikintu ushobora gukora kikawubirindura neza impande nziza zikaza ati iri joro nta muntu wigeze utsinda muri loto amwereka jackpot yo gutsindira miliyoni zirindwi z'amadolari ati iyi ni jackpot ushobora gutsindira amamiliyoni
miliyoni zirindwi z'amadolari. Umugabo azitegereza avuga ati miliyoni zirindwi, uyu bari kumwe ahita avuga ati oya urakoze cyane, tumeze neza tumeze neza. Ukora kuri resebusiyo ati urishowa ko mumeze neza, izi miliyoni uzitsindiye waba ufite amafaranga menshi cyane, mbese brand ni your life. Andrew ahita avuga ati oh ibingibi ahubwo reka tubikore, reka tubikore. Arebana na mugenzi we ati iki se, iki reka tubikore man, njyewe noneho ngiye kubetinga, ninzi tsindira nzagusohokana njye kukugurira ibiryo. Uyu nguyu bari kumwe arangije aravuga ati oke nta kibazo, byibura nuzitsindira uzafata umugore wawe Erika umujyane ujye kumusohokana. Bamuhaye itike ndetse bamuha itike, bivuze ngo iyo baguhaye itike nk'iyi ngiyi n'imibare iriho kuri televiziyo kwa kundi yari kureba, basoma imibare ukaza kwiyumva ko ari wowe ufite bene iyi tike, ukabutsindiye nyine muri loto ayo mafaranga yose ari kuri iyo tike. Ibyo byarabaye ndetse umugabo yatashye hano mu rugo, umwana arimo gukina n'udukinisho adukubita. Uyu mugabo ubona bimubangamiye cyane avuga ati Eva ceceka wa mwana we, bino bintu ubundi ntabwo bikuriye ku mubyeyi nyine akanga umwana we kandi umwana ari mu mikino. Uyu mugore aramwitegereza nawe, umwana ahita avuga ati papa wasomera se igitabo, ndakwinginze nsomera igitabo. Umugabo ati oya ndahuze cyane ndi busy. Uyu mugore ahita amubwira ati wa mugabo we uyu mwana ntabwo ujya umugenera igihe ngo umubonere igihe mube muri kumwe. Uyu mugabo nawe ahita amusubiza ati nawe ntabwo ujya uhagarika kuncunaguza. Uyu mugabo sinzi ngo nawe ntujya uhagarika kuncunaguza. Arangije afata igitabo ati zana ngo usomere igitabo, ararambura kuri page yose yiboneye ariruhutsa maze arasoma ati umunsi umwe habayeho umuryango wari wishimye cyane, nyuma birangiye nuko byarangiye ajugunya igitabo ku ruhande. Uyu mugabo simbizi umuryango nyine ntabwo witayeho. Umwana yarora akayava ahangaha ababaye cyane, ndetse uyu mugore nawe arabibona arangije ahita avuga ati ntabwo biriya bintu wagakwiye kubikorera uriya mwana wacu Eva. Uyu mugabo aramusubiza ati ujya wibitangira witangirana nanjye. Uyu mugore ahita amubaza ati se wa mugabo ni ukubera iki iteka uhora umwana umurakariye cyangwa se uhora ukonje buri gihe cyangwa se nyine abyise grumpy, sinzi ukuntu nabyita. Ati ni ukubera iki iteka ryose uhora umeze gutyo kuri uyu mwana ndetse nanjye? Ese wigeze ubibona ko nanaguteguriye n'ibiryo byiza bitandukanye n'ibyo nahoraga nkugaburira buri munsi? Ndarahiye wa mugabo we ntabwo ujya wishimira ikintu na kimwe njya ngukorera, mu bintu byose ngukorera nta na kimwe ujya wishimira. Umugabo ahita amukankamira amubwira ati nishimira iki se, kuba narya ibintu bimwe se kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru? Ibi biryo wanzaniye ntabwo ari byiza. Ngo nishimira iki se, njyewe mvuye mu kazi gakomeye cyane umunsi wose mba nakoze, none wowe uri aha ngaha urimo kuncunaguza? Umukobwa wacu arimo kurira mana yanjye we, none se ni ukubera iki ubundi urimo kundeba gutyo wa mugore we? Umugore byaramurenze ararira. Kandi bene abo bagore ubusanga bakoze ibishoboka byose nyine tu bakoreye umuryango ibishoboka byose, ariko umugabo nk'uyu nguyu we nyine akaba atabyitayeho. Bigaragara ko nyine ba bagabo baba bashaka impamvu runaka, kandi uyu mugabo we yanerura n'inshuti ye ko uyu mugore we atakimwiyumvamo kubera ko yabaye shabi cyane. Uyu mugore yarababaye areba hasi nawe arigendera. Umugabo avuga ati cyane rwose byiza cyane genda nibyo nshaka. Uyu mugabo yahise cyane televiziyo avuga ati reka nirebere iby'uyu munsi kuri televiziyo. Ati uyu munsi tugiye kubagezaho imibare y'uyu munsi y'abatsinze 4:37:12. Umugabo atangira gushiduka ati oya ntabwo bishoboka. 23, umugabo ati iki 18, ati oya murimo kunyinisha. Ndetse umubare wa nyuma ni 41. Oh umugabo arishima cyane. Uyu mugabo bamusomye nk'uwatsinze loto miliyoni zirindwi. Ati oh mana yanjye we ibi ntabwo nshobora kubyizera. Umugore we Erika ava ku ruhande avuga ati ibikize byagenze bite? Umugabo ati oya njyewe maze gutsinda, natsinze ibyo nibyo byabaye, ntabwo nshobora kwizera ko tsindiye miliyoni zirindwi z'idolari. Amuhereza yino kano gapapuro. Umugore nawe arabibona avuga ati oya no mana yanjye we ushatse kuvuga ko dutsindiye miliyoni zirindwi z'idolari? Umugore arishima cyane. Umugabo amwaka kano gapapuro ahita amubwira ati uravuze ngo twa. Umugabo ahita avuga ati ni njyewe watsinze, ntabwo ari wowe watsinze wa mugore we nyagasani. Mbese uyu mugabo kuba abonye n'aya mafaranga bivuze ko ahubwo ashobora guhindura ubuzima.
ashobora guhindura ubuzima nyine uyu mugore atarimo. Ati ngewe nyuma yo gutsindiriza miliyoni zirindwi z'idolari ntabwo nzongera kubaho ubuzima nk'ubu ngubu, ndetse uyu ni wo munsi wa mbere w'ubuzima bwanjye kuva navuka. Egerayo genda vaho jya ku ruhande. Umugabo aragenda, umugore amubwira ati none se wa mugabo we Andrew ugiye hehe? Umugabo arahindukira aramubwira ati ngiye gutangira ubuzima bushyashya nyagasani. Mbese uyu mugabo avuye muri uru rugo agiye kwitangirira ubuzima bushyashya. Umugore yasigaye ahangaha arimo kurira, mu gihe we yari azi ko ubuzima butangiye. Noneho n'uyu mugabo nyine kubera ko yatsindiye amafaranga, ahubwo umugabo aramutaye. Umugabo yaje ku ruhande ahorana ya nshuti ye ndetse yambaye neza, amubwira ati ibi ntabwo nshobora kubyizera, inzozi zanjye muri 2023 ziraroswe. Uyu mugabo bari kumwe ahita amubwira ati oh man, ni ukuri ndishimye cyane, ndakwishimiye cyane, ndetse nanagerageje no kukubuza wenda kugura iriya tike ya loto, ariko nyine ndakwishimiye cyane pe. None se umugore wawe Erika abyumva yumvise bimeze bite, byari bimeze gute? Uyu mugabo amaze kubitekerezaho ahita avuga ati mu bigaragara umugore wanjye ntabwo yigeze yishima, ntabwo yabyishimiye. Come on Jake, uriya mugore wanjye Erika ntabwo nkimukeneye man, sinkimukeneye. Ubu ngubu mfite amafaranga ndetse aka kanya ni nayo mpamvu nakodesheje umwavoka mushyashya wo kugira ngo ajye mu bintu bya divorce yanjye n'umugore wanjye nyagasani. Uyu mugabo arakize, arakize yibagiwe gufunga. Nyuma yuko atsindiye miliyoni zirindwi z'idolari yahise ashaka umwavoka kugira ngo we n'umugore we babahe gatanya. Uyu mugabo bari kumwe yarabibonye arababara ati come on man, ni gute wakora ibi bintu? Erika nta kintu yigeze gukorera kibi. Uyu mugabo Andrew ahita avuga ati yego niko bimeze, wenda nta kintu yigeze ankorera, ariko nyine nanone ngomba gushaka noneho umukobwa cyangwa se umugore utwika cyane umurenze. Uyu mugabo ahita avuga ati ni gute wakorera ibintu nk'ibi ngibi Erika kandi mwaracanye mu bihe byiza n'ibibi? Akoresheje ijambo thick and thin, mwaracanye mu byiza n'ibibi. Uyu mugabo arangije ahita avuga ati oya, uyu mugore wanjye yambanye mubi cyane kurusha umwiza, rero ibyo niba ibyo mvuze ubyumvise nuko nguko bimeze. Kumba uyu mugabo yari yaje no kubikuza. Uyu nguyu bari kumwe asigara avuga ati ntabwo nshobora kwizera ibintu uri kuvuga man, sinshobora kubyizera. Umugabo aza kurigisha avuga ati umwaka mushya muhire, anashakaga kubikuza ku mafaranga yanjye kuri konti yanjye nshyashya, ndetse nunajyaho undebere balance. Uyu nguyu yaramwenyura aramuhereza. Uyu mugabo ari nako akomeza kumubwira ati none se ku bijyanye n'umukobwa wawe Eva? Umugabo aramusubiza ati umukobwa wanjye Eva azabicamo, azabimenyera nyagasani. Mbese uyu mugabo nta mutima nta n'imbabazi asigaye afitiye umwana we n'umugore we? Uyu mugabo yarabibonye mbese biramurenga avuga ati ikize. Uyu mugabo Andrew ahita avuga ati ngewe nzatuma Erika ajya agumana n'uriya mwana nyine igihe kimwe na kimwe babe bari kumwe, cyane cyane ubu ngubu ko noneho ngomba kubakodeshereza n'umukozi uzajya umureberera uriya mwana nyagasani. Ndetse nanone nzanamugura n'ibikinisho byinshi cyane ku buryo byibura ikintu cya nyuma azahangayikira ari ukuba atamfite. Ni ukuvuga ngo mbese umwana azamujijisha amugurira ibikinisho byinshi cyane ku buryo umwana atazabona n'umwanya wo kuba ahangayikiye ko papa we adahari. Uyu mugabo yarababaye ndetse biranamucanga cyane. Kurigisha nanone kandi Andrew bamuhereza amafaranga ye areba havuga ati oh, wa mugabo uri kuvuga gutyo ese wigeze ubona imibare nk'iyingiyi mu buzima bwawe? Mbese arebye amazeru ari kuri konti ye yumva nyine azamuye ikuzo ati wigeze ubona imibare nk'iyingiyi mu buzima bwawe? Uyu mugabo yazunguje umutwe arangije aramubwira ati wa mugabo Andrew urimo gukora ikosa rikomeye cyane muri ubu buzima bwawe, ndetse nanone hari impamvu abantu benshi cyane batsindiye za loto birangira barwaye za depresiyo. Kandi koko nibyo, abantu benshi batsindira za loto ziriya za beti zo mu mipira ya basketi, ndetse wenda nariya marushanwa y'indogobe n'ibindi byinshi, abenshi barangira barwaye depresiyo kubera ko akenshi banatsindira n'amafaranga batigeze bakoraho, ayo mafaranga akabakoresha ibintu bibi cyane. Uyu mugabo Andrew ahita amusubiza ati nindamuka numvise ngiye kujya hasi, mbese ubuzima bwanjye bugiye kwangirika kubera ibyo bintu by'amadepresiyo ni biki, nzacye
nshinga balance yanjye kuri konti nyirebe nyihanga amaso bizatuma nongera kuzamuka imbaraga zigaruke ubwo burwayi bugende nyagasani kwa kundi nyine uba wabuze ibyiringiro bese wumva ubuzima bugiye kujya hasi ariko wacekinga ka konti kawe ubuzima bugahita bugaruka bafate okay bimeze neza uyu mugabo yarababaye uyu mugabo Andrew ahita avuga ati ndashaka kubikuza udufaranga dukeya two kugira ngo mbe nifashisha nyine muri aka ka weekend ese ubyumva se nyagasani ibyo byarabaye uyu mugabo Andrew yatangiye ubuzima bwe bucyasha nk'umuntu w'umumiliyoneri mu gihe gitoya cyane yahise atandukana n'umugore we ndetse n'umwana kuko yahise afayeringa divorce impeta yikuramo kubera ko noneho yari rici cyangwa se ari umukire kandi ari singo nta muntu afite babana uyu mugabo yahise agura indi nyubako nshyashya kandi nziza cyane mansion ndetse aza no kugura Ferrari kugira ngo ajye yigendamo anayitahana nyine muri iyi nzu nta nubwo ari ibyo gusa uyu mugabo nyuma yo kubona inzu nshyashya agomba guturamo yanakodesheje umushefu mushyashya wo kujya mutekera buri gihe ibiryo ashaka bitandukanye nyine n'iby'umugore we Erika yamutekeraga akabirya kereka uyu mushefu ati buriya abantu babunye amafaranga batayakoreye cyane usanga banayasesagura kubera ko bataba bazi n'agaciro kayo ibyo bintu muri twe twese nawe uri kumva kagasobanuye byakubayeho ntabwo habuze amafaranga niyo yaba ari makeya niyo byaba ibihumbi bitanu wabonye utabivunikiye ibuka ukuntu wabisesaguye ariko iyo wabiriye icyuya wibuka uburyo we yamanaginze neza cyane akanakugirira n'umubaro uyu mugabo yanakodesheje cyangwa se yanahaye akazi umukozi wo mu rugo wo kujya mwitira ku mwana w'umukobwa Eva ubwo uyu mwana Eva yabaga arakaye cyane cyangwa se ababaye uyu mugabo yamuguriraga ibikinisho byo kumudistractinga cyangwa se kumuyobya ubwonko kugira ngo akomeze aribyo ari gukina nabyo mbese akamugurira ibintu byose kugira ngo uyu mugabo noneho yinjoyinga ubuzima bwe yibereye mu buzima bwe bwo kwinezeza nta nubwo uyu mugabo Andrew byamugoye cyane cyangwa se ngo bimufate igihe kinini kukugwa ku mukobwa cyangwa se guhura n'umukobwa avuga ko ari uw'inzozi ze ibintu byose byari biri kugenda neza bigenda neza cyane pe uyu mukobwa wahuye na Andrew amaze kubona uburyo uyu mugabo ari umukire yatangiye kumukunda uyu mugabo Andrew yari abayeho ubuzima yahoze arota kuva kera cyane ikintu atarazi nuko ibyo bintu byose yari arimo ibyo yaharaniye n'ibyo yanyuzemo ubuzima bwe haburaga gatoya cyane kugira ngo bugwe hasi uyu mukobwa bari basohokanye nawe yabaga yibereye kuri Instagram ariko gukunda amafoto y'abandi bagabo areba amafoto y'abandi bagabo bamaze kubasukira ka champagne ahita abwira uyu mukobwa ati rero nari ndi gutekereza ko mu cyumweru gitaha twajya muri vacation nge nawe tukajya kuryoshya ndetse nanone ntabwo nari nagera muri Europe cyangwa mu Burayi wowe se warahageze uyu mukobwa niko yari yibereye kuri Instagram arimo kwirebera amafoto y'abandi bagabo uyu mugabo Andrew arabibona ati haro umukobwa arikanga ati sorry none se uhoze uri kuvuga ngo iki uyu mugabo arangije aramubwira ati oya ntacyo nari ndi kuvuga nta bintu by'ingenzi nari ndi kuvuga umukobwa ahita ava ahangaha avuga ati noneho reka njye mu bwiherero ndaje ngaruke mu kanya umukobwa yaragiye ndetse uyu mugabo Andrew asigara ahangaha ari nako areba iyi telefone y'uyu mukobwa mu gufata telefone y'uyu mukobwa yarebye ibiganiro byinshi cyane uyu mukobwa aganira atungurwa no gusanga nyine yiganira n'abandi bagabo umukobwa agaruka avuga ati nari nsize telefone uyu mugabo nyine ahita abibona ko telefone yayifashe ati none se urimo gukora ibiki uyu mugabo ahita avuga ati njyewe nibike uba uri gukora urimo kuganira n'abagabo bose benshi cyane uko wishakiye nanone kandi ukanaganira n'abagabo nge nawe twasohokanye aka kanya turi kumwe uyu mukobwa nawe biramucanga ahita avuga ati none se wikwifata nk'aho ari njyewe mukobwa njyenyine ukuvugisha gusa cyangwa se utereta umugabo aramusubiza ati cyane rwose niwe mukobwa ntereta wenyine kandi buriya bino bintu busanga bibaho umukobwa mwahuye muri buriya buryo nyine babyita guhitinga wamuhitinze nuwo batekereza ko uvugana n'abandi bakobwa benshi cyane rero akumva ko kuko bangacyanye n'abandi bagabo nabyo nyine nta kibazo kirimo uyu mukobwa rero byaramutunguye kumva ko uyu mugabo burya ari we akunda gusa bityo biriya yari ari gukora byo gucatinga n'abandi bagabo akaba kwari ukumuca inyuma umukobwa ati nyine abura uko yifata ataka kanya ntabwo nzi icyo navuga pe
telefoni yirasona umugabo witwa Walter aramuhamagaye ati oh unyihanganire reka iyi ngiyi nyifate yitaba uyu Walter avuga ati oya Walter ntabwo ndi bize rwose ndahari nuko narindi kumwe n'inshuti yanjye none siri mu biki nyine uyu mugabo bamwiciye amaranga mutima ye asigara avuga ati oh mana yanjye we ibintu byose nyine bura ntabwo bigenda neza kuri ririya ruhande utarimo biriya wifuza biriya byose ububona ntabwo nyine byakubera byiza umugabo yasigaye ahangaha ndetse muri iyi resitora bahita bamuzanira ibyo yari yatumije ati reba ibyo wari watumije rwose ndabikuzaniye umugabo arabyitegereza ati bon appétit arabyitegereza ariko nyine sinzi niba ahangaha wabona appétit nsuhuje abagabo bagenzi banjye bari muri iyi situation nabo byabayeho ndetse mushyire no muri comment hano hasi tumenye ikintu byagiye bigenda di uko byagiye bigenda natwe tubyimenyere ariko bino bintu bibaho cyane ugasanga nyine umugabo ubuzima bayemo ntabwo abwishimiye noneho ubwo agiyemo ahubwo nibwo bumukoroze cyane ndagusuhuje uyu mugabo yaratashye uyu mukozi wo mu rugo kwita kuri uyu mwana aramubwira ati kutashya karese umugabo yinjira avuga ati yaya antashya kare nyine ugutereretana kwanjye uyu munsi ntabwo kwagenze nk'uko nabitekerezaga ndetse aka kanya ushatse wakwitahira niba ubishaka uyu mukozi ahita avuga atoke ugira ijoro ryiza mwana mutoya ejo nzongera nkubone umwana ati ntabwo nshaka kugenda ndashaka kugumana nawe bya bindi Erika yavuze umwana agasigara yifuza umukozi wo mu rugo kurusha uko yakwifuza umubyeyi bino bintu bibaho uyu mugabo endura ahita avuga ati oya sweet ndaba ndi kumwe nawe ndetse ndaza kugusinziriza urakoze cyane Josie ubwo ni uyu mukozi wo mu rugo nyine urakoze cyane Josie ngaho igendera uyu mwana nyine asigara atishimye kubera ko umuntu byibura bari kumwe agiye uyu mugabo yaraje yicara iruhande rw'umwana we ati ndizera neza ko iri joro ugiye kugira ibihe byiza na papa wawe kandi ndabikwijeje umwana ati ndashaka gusomerwa inkuru noneho zo mu buriri za nkuru nyine basomera abana bagasinzira umugabo ati cyane rwose nta kibazo reka nze ngusomere ati igihe kimwe rero umwana ati ntabwo nshaka ko ari wowe uzisoma nshaka Josie ko ari we unsomera zino nkuru cyangwa mama wanjye umugabo ati mama wawe ntawe uri hano kandi n'uriya mukobwa Josie agomba gutaka akajya kureba umuryango we rero papa wawe njyewe ni njyewe ugiye kugusomera izi nkuru ubyange ubyemere umwana ati njyewe ndashaka Josie nshaka Josie ahita yigira no kwiryamira bigaragara nyine ko nta kintu wamubwira kandi nyine umwana ni umutware umwana iyo abangamiwe aririra uyu mugabo yarebye hano ku ruhande abona ya mpeta yakuyemo akomeza kuyitegereza cyane ibyo byarabaye sasa uyu mugabo Andrew yaje kuri uru rugo akomanga ahamagara ati Erika imodoka yawe nayibonye hanze ndabizi kuri mahangaha rero fungura tuvugane ese byibura twavugana umunota umwe arakomanga akomeza gukomanga nyine ahamagara Erika uyu mugore Erika afungura avuga ati urashaka iki se umugabo aramubwira ati Erika ndabizi neza ibintu byose narabizambije pe ndabizi neza ko nazambije ibintu ariko nanone natekerezaga ko ibintu byose ngiye kureba nashakaga ko nzabigira ntabwo nigeze numva neza ko ahubwo icyo gihe ibyo nashakaga mbyifuza ahubwo ibyo nari mfite ari byo byari bimpagije ari nabyo nari nkeneye nkubwije ukuri Erika ndagukumbuye cyane uyu mugore arabyumva ati kandi nkumbuye umukobwa wacu ndetse nkumbuye n'uburyo watekaga ibaze nyine ngo akumbuye umukobwa wabo kandi n'ubundi umukobwa barabana erega kubana ntabwo ari byo bivuze nyine ko umuntu muba muri kumwe bigaragara ko uyu mugabo yatangiye kubona noneho bya bindi inshuti ye yamubwiraga ibyo yamubwiraga ati ndakwinginze mpa yandi mahirwe Erika ndakwinginze mpa andi mahirwe byibura ubuzima tubusubiranye Erika aramusubiza ati unyihanganire ibyo ngibyo ntabwo nabikora uyu mugabo ati come on Erika ndakwinginze ndabizi neza ko nari miserable cyangwa se nanone nkaba narakubereye umuntu mubi nyuma yo kwegisperiensinga bino bintu byose naciyemo nibyo nagiyemo ndakwinginze ndakubwira ko nimba ndi kumwe nawe noneho nzishima ngo naba ari kumwe nawe bari kumwe n'umuryango nk'umuryango nyine ngo azishima uyu mugore Erika ahita amubwira ati icyo nicyo kibazo cyawe Andrew wa mugabo we icyo nicyo kibazo cyawe
ibintu byose buri gihe bibari wowe ibyishimo byawe byibura nta nubwo avuze ngo niba bari kumwe wenda zabashimisha cyangwa sajya bitaho we azingo kuba yaragiye ngo nuko atari yishimye ngo ariko noneho naramukagarutse ngo azishima umugore ati wowe wirebaho iteka nta nubwo ujyureba ku byishimo byanjye byibura wigeze utekereza kumbaza ukomeze wigeze utekereza kumbaza ukomeze ukomerewe uko niriwe ubwo rero utigeze unabimbaza n'aka kanya na nyuma waruvuze ngo uragarutse ariko ntunambaza amakuru yanjye reka nze nkubwire uko bimeze reka nze nkubwire urabona kiriya gihe tubana iminsi yose nakoraga amasaha 50 mu cyumweru ndetse nkanakorera n'udufaranga twintica nikize aho bosi wanjye atanishimiraga n'akazi nakoraga ubwo natahaga mu rugo nabaga njye kwita ku mwana wacu Eva ngasukura inzu ngateka ibya nimugoroba nkagutekera ndetse nubwo nabaga naniwe mfite n'amastresi menshi cyane nakoraga ibishoboka byose ku munwa wanjye hakaba hariho akamwenyu nkakumwenyurira ariko wowe ibyo byose nta nubwo wabaga ubyitayeho nta nubwo wambazaga ngo umunsi wanjye wagenze ute mbese wari busy cyane nyuma yaho ubwo wadusigaga nabaye mbese numvaga meze nk'uwabaye igicibwa imbaraga zanshyizemo niyumvise nk'aho ntagifite agaciro natekereje ko ubuzima bwanjye burangiye ariko nyuma yo kubitekerezaho byose nkabitekereza naje kubona ko ntagukeneye kugira ngo nishime bino bintu bibaho nyine ugasanga wenda warabanaga n'umuntu w'umukeneye ariko nyuma ukiga wowe ukuri bubeho ku giti cyawe cyangwa se ukishakira ibigomba kugushimisha udategereje uwo nguwo wari witezeho nawe atanagushaka naje kubona ko ntagukeneye kugira ngo nishime rero aka kanya dore meze neza cyane ku giti cyanjye ndishimye njye n'umukobwa wanjye turishimye cyane rero urabibona kubera ko wakompureyiningaga ibihe byose uvuga ko ibintu bitameze neza ntabwo nanjye byavugaga ko ndi miserable cyangwa nyine nataye umutwe cyangwa se mfite ibibazo nyine njye ntabwo byari bikwiye ko mfite inenge njyewe ntabwo nigeze nkwereka intege nke zanjye kubera ko njyewe nashakaga iteka guhora ndi kumwe nawe kandi mpa kubereye uwo ni wo Erica wari ufite uyu mugabo arabyumva ndetse atangira no kwicyuza ati mbabarire Erica ndakwinginze mbabarira ndakwinginze mpa amahirwe ya nyuma aya ni amatakira ngo yi hari ibintu utasubiza inyuma naje gutekereza ku bintu byose ntari mfite nyine ibyo ntari mfite icyo gihe ubwo twabanaga nitekererezaga ku bintu ntari mfite gusa ariko nkibagirwa kwishimira ibyo mfite muri icyo gihe bino bintu bibaho ubundi ngo iyo uhanze amaso cyane hari n'agasobanuye twakoze karimo bino bintu neza iyo uhanze amaso cyane ku bintu udafite bigira aho ngaho ukibagirwa no kwishimira bya bindi ufite rero uyu mugabo nibyo ari kuvuga ngo yahanze amaso ku byo adafite noneho ibyo afite ananirwa kubyishimira cyangwa se nyine ntiyabyishimira ati aka kanya nibwo nabona ko ibintu byose bishashagirana atari zahabu ubundi baravuga ngo umwana umuhana avayo ntabwo umuhana ajyayo kuko iyo agiyeyo nta nubwo ushobora kumuhana ngo yumve uyu nguyu baramuhanye inshuti ye yaramuhanye yanga kumva none itangiye kwivugishwa twa tugambo yamubwiraga kera uyu mugore Erica ahita amubwira ati warakererewe Andrew wamaze gukererwa cyane ndetse nge nawe byararangiye agiye gufunga uyu mugabo aramubwira ati ndakwinginze ese byibura wanyemerera nkavuga goodbye cyangwa se nkasezera ku isura yawe mbere y'uko ngenda ndakwinginze uyu mugore yafunguye umuryango umugabo mu kuboko bita amaso kumbe kwa kwihangana uyu mugore yagize yaranagiye nishyira no ku myako ku buryo uyu mugabo yamurebye akagwa mu kantu ahise agwa mu kantu avuga ati nukuri urasa neza cyane none se ubundi ni ukubera iki wambaye gutyo wambaye neza umugore ahita avuga ati nyine kubera ko ako kanya inyuma hahita haturuka undi mugabo ndetse uyu mugabo umugore mu kumubonera amwenyura avuga ati hayirike bitese umugabo nawe aza amwenyura cyane umugore amubwira ati uyu nguyu ni umu ex husband wanjye uyu mugabo aramusubiza ati oh nta kibazo rwose ndetse asuhuza uyu mugabo endera amubwira ati ni byiza kumenyana nakumviseho byinshi cyane umugabo yananiwe no kubura umutwe ari kureba hasi uyu mugabo
umugabo ari iki? Ati ni ukuri wa mugore uri gushashagirana ku buryo ntashobora kubyumva. Uyu mugore aramusubiza ati ya, uri soskwiti cyane kuri utwo tugambo urimo kumbwira. Andrew niko aba yananiwe no kuzamura amaso. Ubundi hano aha turi niho wanarebera neza. Kwirinda ubuhubutsi ngo uri kwirukira ibyo udafite ugasiga ibyo ufite. Hano nyine nawe biri kukubaho wabyumva. Uyu mugabo ahita azamura n'indabo za roza zihereza umugore amubwira ati oh, nkunda indabo z'amaroza. Uyu mugabo ntabwo yigeze ahereza umugore we roza cyangwa se ngo namusohokane utuntu nk'utu ngutu. None buriya mu mutwe we nibwo arimo kubyibuka. Umugore Erika ati ni ukuri urakoze cyane kandi urisanga. None se tugende? Umugabo uri icyo tukene rwose tugende. Ati reka tugende. Afunga umuryango anagenda. Uyu mugabo Andrew ati namwitayeho amusiga ahangaha avuga ati buretse gatoya ariko njyewe mfite amafaranga menshi cyane kurusha uwo mugabo. Mbese nko kuvuga ngo uyu mugabo uri kumwe n'umugore we ngo ni umukene, mbese ntabwo afite amafaranga menshi nk'ayo uyu mugabo Andrew afite. Buriya biriya bintu nubwo yari ari kuza kwisabisha imbabazi, hari n'abantu baba bafite imico y'ubwibone no kwikuza. Abonye atashizwe yo yumva ko wenda nagaruka umugore aramwemerera ko byanze atangira no kwirya. Atari ko uwo mugabo murusha amafaranga, Erika aramusubiza ati bura byashoboka ariko nanone birashoboka ko udafite amafaranga menshi kundusha wa mugabo we. Birashoboka ko udafite amafaranga menshi kundusha uyu mugabo Erika turi kumwe aka kanya tunakundana ni umunyamategeko n'umwavoka. Ndetse yanyibukije ko California ari leta ya community ya propriety, nyine kwa kundi wenda iyo abantu bagiye gutandukana baba nyine bagabana pasu batuye California. Rero California ni state y'imitungo, nyine ni community iba ituyemo abantu bafite imitungo. Rero njyewe nakwibutsa ko mu mitungo yose ufite harimo kimwe cya kabiri cyanjye pasu. Ibyo bintu ugomba kubyibuka. Muri make bajya gutandukana uyu mugore kubera ko yari yaniteriye n'umutwe nta nubwo iby'imitungo yigeze abyitaho. Akomeza amubwira ati rero nakugira inama yuko amafaranga yawe ufite wakuraho duke duke cyane. Ni inama nkugiriye. Ndetse ejo bundi umwavoka wanjye azaza kukugeraho agira ibyo akuvugisha. Wiyiteho Andrew Nyagasani. Kandi abantu rero baba bikoze ubundi iyo anabireka nyine byibura ntanagaruka ahangaha. Biba bimeze nk'aho amusembuye. Ariko nanone ni byiza kwishimira ibintu ufite aka kanya kubera ko ari byo bizagufasha no kugera ku byo udafite kandi wifuza. Imana ibahe umugisha. Reba hano hasi ukande ku buto ya like ndetse ukande no kuri subscribe. Reba kano gasobanura ngo ushyire hano ibumoso ni keza cyane. Ibikorwa byanyu nizera ko biri kugenda neza umunsi ku munsi mukazinduka mumwenyura. Ndabakunda cyane. Imana ibampere umugisha mwinshi.